Banyarwanda, Banyarwandakazi, mu by'ukuri ndagira ngo tujye tuvuga ukuri guhari. Ibintu bihari tujye tubivuga, ndetse n'ibidahari nabyo tubyihorere. Sasa murabizi ko muri iyi minsi hamaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bakomeje kugaruka cyane kuri Muyoboke Alex ndetse na DJ Flix, ubwo bavugaga ko ngo mu gitaramo cya The Ben ngo Muyoboke Alex ngo yaje kuba aryamana na DJ Flix. Ibi ngibi Muyoboke akaba yarabihakanye yivuye inyuma, aganira n'ikinyamakuru Igihe, avuga ko ngo rwose bitagakwiye ko yaryamana n'umwana abyaye. Avuga ko rero ari ugufasha DJ Flix gusa, nta yindi mpamvu rwose, nta n'ibindi bintu byinshi nyuma yabo. Ariko ndagira ngo ibyo ngibyo tubyirengagize gakeya, twiganirire kuri uyu mukobwa DJ Flix. Ubundi DJ Flix mu busanzwe ni umwana wikundira ikintu bita abagabo, kuko nawe ubwe yarabyitangarije. Hari ku itariki 17 Mata 2025, ubwo yari kuri YouTube channel ya MIE Empire. Hanyuma rero agaruka ku magambo akomeye cyane yanagarutsweho n'abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ndagira ngo ubanze wumve aya magambo, hanyuma tugaruke mu kanya tugire icyo tubivugaho. Ariko ngiye man barumva ibiboro byo kuba ngo ufite nyashi, njye nta kintu byaba bimbwiye tu. Nakurekera umujika ukamutwara, ariko ntabwo nagira complexe ngo ntabwo mfite nyashi, ngo mfite ikibazo cy'ikisi. Hari abantu bakunda ubusayizi bwacu bazabugwa inyuma, ba papa banyu, ba daddy banyu baradukunda pe. Mwebwe nta nubwo mushyushye. None se umuntu utaragira uruhara adirire amafaranga avaho utaragira uruhara, nta proof yuko unayafite bakwita umujura. Ugira nta soni. Ibihe byiza nanone Banyarwanda, Banyarwandakazi, bantu tubana mu biganiro bigiye bitandukanye umunsi ku wundi. Nk'ibisanzwe tuganira amwe mu makuru bakomeje kugenda acishikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, bikomeje kugenda bivugwa hirya no hino, amakuru agarukwaho n'ibinyamakuru byinshi bitandukanye, niyo ngenda gutegura hanyuma nkayazana tukayaganiraho umunsi ku wundi. Ni iby'agaciro gakomeye cyane rero guhitamo kubana natwe, uri uw'agaciro gakomeye. Sasa rero reka nguhe ikaze muri iki kiganiro kigufiya tugiye kugirana, hanyuma ngahita nigendera. Ndagira ngo tubanze tugaruke kuri ibi bintu bimaze iminsi bizenguruka ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, bwo abantu batangiye kugenda bota cyane cyane Muyoboke Alex, bashaka kumuharabika nk'uko yabyivugiye, avuga ko ari uguharabika ndetse no kumusebya, anyomoza ayo makuru avuga ko atigeze aryamana na DJ Flix. Ibi ngibi bikaba bivuga ko rero byabaye mu gitaramo The Ben yakoreye muri Uganda mu minsi yashize. Yakoze igitaramo muri Uganda, hanyuma aza kujyana na DJ Flix ndetse na Element Eleeeh yagiyeyo, Kevin Kade nawe ajyayo, Muyoboke Alex nawe yari ariyo nk'umuntu uba hafi cyane The Ben, ndetse n'abandi bagiye batandukanye bari bari hafi ya The Ben n'itangazamakuru, abanyamakuru benshi batandukanye baba bakorera kuri YouTube ndetse n'amateleviziyo agiye atandukanye bari bagiyeyo, ndetse n'ibintu byaragenze neza cyane. Muri uko kugerayo rero The Ben yaje kuba ataramira abantu, ibintu bigenda neza nta n'ikibazo rwose. Ariko nyuma yaho nyine haje kugaragara n'andi magambo agiye atandukanye, harimo ibyo kuvuga ngo bamujugunyiye amasutiye The Ben kuri stage, hanyuma bagaruka no kuvuga ko ngo The Ben ngo yagiye ngo gukundana n'abandi bakobwa, ngo ibintu nk'ibyo ngibyo byagiye bigarukwaho cyane, ndetse twanabigarutseho cyane, nta n'impamvu yo kubitindaho. Sasa rero ndagira ngo tugaruke kuri iki kintu cya Muyoboke Alex ndetse na DJ Flix bamaze iminsi bavugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ngira ngo niba ujya ukunda kubikurikira, byabanje kuvugwa cyane n'abandi bantu, n'abantu bakajya babizimiza, bakajya bumva babivuga babizimiza banga kuvuga amazina, ariko mu gihe kitarambiranye amazina yaje kumenyekana, biza kumvikana n'ubundi koko, kandi niyo washyiragamo inyurabwenge ukumva ko wakuzimiza barimo barakoresha, wahitaga wumva abantu ugahita ubibwira. Nta wundi muntu ufite wakoze igitaramo muri Uganda, nta bandi bantu bari bafite igitaramo bajyanye n'umu DJ mutoya, urukumva nyine bagiye bahindura amazina bagashaka ibintu byo kuzimiza, ariko n'ubundi bikarangira ubimenye. Sasa rero ndagira ngo tugaruke kuri aba bantu bavuzwe cyane cyane, bakavuga ko ngo DJ Flix kubera ko ari umwana, muri ibi bintu murabyumva nyine aracyari umu DJ ukiri mutoya ndetse uri no kuzamuka, ngo yaje kuba rero ngahura ngo na Muyoboke, ngo Muyoboke rero nyine ngaza kumujyana nyine ngo bakajya baryamana iminsi bamaze muri Uganda. Ibi bintu Muyoboke Alex yaje kubishyiraho umucyo, aravuga ati ntabwo bikwiye, nta nubwo ngiye naryamana n'umwana mbyaye. Birashoboka cyane rero ko Muyoboke ari kuvugisha ukuri kandi koko atanabikora. Ariko ndagira ngo tugaruke kuri DJ Flix. DJ Flix we wiyumviye amagambo yitangarije we ubwe mu minsi ishize, hari ku itariki 17 Mata 2025, hashize iminsi mike cyane rwose. Yarari kuri YouTube channel ya MIE Empire, ari kuganira na Irene Murindahabi bigiye bitandukanye, baganira ku bintu bijyanye no gukundana. Hanyuma rero DJ Flix aza gutobora yivugira ko rwose ngo ibintu ngo byo gukundana ngo n'abantu b'abasore ngo iki n'iki, ngo bashaka ngo kwigira nk'aho bakeneye ngo nyashi. Murabona ko nyine ntabwo twavuga ko abyibushye. Muri uko rero kuvuga ko ngo abasore baramutse bamuretse ngo kuko nta nyasha afite, ngo nta kibazo, nta n'icyo byaba bimutwaye, ngo hari abasaza, ngo hari ba papa wabo nibo aba agomba kwitaho, ndetse ngo baba babashaka cyane. Akomeza anavuga ko ngo buriya ngo umusore udafite uruhara ngo aba ataragira amafaranga, ngo uramutse unayafite bakwita umujura, wasobanura nyine ngo ahantu ngo waba warakuye ayo mafaranga. Ibi bintu rero birumvikana cyane ku bantu bahise babihuza n'ibyo bya Muyoboke n'iki, bararebye bakajya bumva ibintu by'uruhara, bakumva birajya guhura, bakumva nyine na Muyoboke n'ubundi aramuruta, bakumva birajya guhura, nk'uko na DJ Flix yavuze ati ba papa banyu, urumva n'ubundi ba papa wabo ni abantu nyine babyaye n'ubundi DJ Flix, cyangwa bari na sekuru wa DJ Flix, ukumva ko we atewe ishema no kuba yaryamana nabo. Muyoboke we yagize ati rimwe na rimwe mujye mugira kubahana. DJ Flix ndamubyaye inshuro nyinshi cyane, igihe kirageze ngo tujye twubahana, kuko uriya ni umwana muto, ni umujyambere ushaka gutera imbere. Ayo ni amagambo Muyoboke Alex yaje kuba yivugira ku kinyamakuru Igihe. Birashoboka cyane rero ko Muyoboke Alex ntahuriye nabyo, bitigeze binabaho, ariko nubwo abantu bakomeje kuvuga ngo DJ Flix ngo yarahohotewe, njyewe mbona ko atahohotewe, kubera ko aya ni amagambo yitangarije. Ashobora kuba atararyamanye na Muyoboke Alex, ariko DJ Flix mu busanzwe wenda anaryamana n'abandi ntawamenya, nk'uko yabyitangarije mu kinyamakuru, ndetse n'ibinyamakuru byinshi bikagenda bibigarukaho. Twagiye tubibona na Tijara Kabendera yaje kubigarukaho cyane icyo gihe, aragenda bipostinga no kuri account ya Instagram, aravuga ati ibi ntabwo bikwiye, ntabwo abana tubyara ubu ngubu aribo bagakwiye kuba bari kwigamba ayo magambo, aribo bakwiye kuba bari gutwara abagabo, abagore bakuze, cyangwa se bagatwara abagabo nyine babandi nyine, urumva ko ari ibintu biba bikomeye cyane. Ndetse kandi avuga ko nyine wumva ko ari kubinenga cyane, kubera ko abana ubu ngubu muri kino gihe ntabwo bashyize imbere urukundo, bagenda bashyira imbere amafaranga. Ibi ngibi byagarutsweho cyane rero, nagiye njyana mu bitekerezo byinshi bigiye bitandukanye, abantu babonaga ko bari kunenga cyane iki gitekerezo cya DJ Flix. Muri uko gukinenga rero twategereje kureba ko DJ Flix yenda yakikosora, yenda ngaze ku mbuga nkoranyambaga avuga ati biriya bintu kwari kwintertaininga abantu, ntabwo kwari ukuri, nta kintu yigeze abivugaho, yarabyihoreye. Ibyo ngibyo rero byatumye n'abantu benshi bakomeza kugenda babigarukaho, noneho bakumva n'iyo saga yari imaze iminsi iriho bagahita babihuza n'icyo gihe, bakavuga bati noneho bya bintu bishobora kuba bifite ishingiro. Ndetse n'abandi bakavuga bati DJ Flix rero we buriya ngo nta kintu na kimwe ngo atakora kugira ngo abe umusitari, kubera ko n'ubundi anatangira ibi bintu yaje ari umuhanzi yiyita Fanny Baby, arakora biranga, birangira aje kuba umu DJ rero, akora uko ashoboye rero kugira ngo izina rye rikomeze rizamuke, ibintu bye bikomeze bigende bitera imbere. Niyo mpamvu bakomeje kugenda bamwota ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ariko se ndagira ngo tuganire akantu ku kandi, reba tugejeje kuri uyu munota turi kumwe akantu ku kandi, uri kumva wowe urubyiruko ruri kugana hehe? DJ Flix by'umwihariko aya magambo yitangarije, uramutse uyumvise ugashyiramo inyurabwenge, hanyuma ukayahuza n'iyi saga imaze iminsi igenda ivugwa hirya no hino. Gusa ariko hagati aho ngaho ntabwo ari inzira nziza, nge nagushishikariza, uramutse unabifite mu mutwe wawe cyangwa ubitekereza, ntabwo ari ibintu byiza, n'ubundi birangira wicuza. Akenshi ibintu nyine iyo bigiyemo nk'ibyo ngibyo, uri umwana mutoya ugiye mu basaza, ugiye mu bantu bakuruta, ewad birakugora, bishobora kutakugora uyu munsi, ariko nyuma y'igihe runaka nyine bikazakubera ibibazo bikomeye cyane. Ngayo nguko rero ni ibiba bikomeje kugenda bishishikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, nge nagutegurira hanyuma nkabizana tukabiganiraho umunsi ku wundi. Ni iby'agaciro kubana nawe, nuko nibyo dukora, ntugende udakanze kuri subscribe, wibuke ufungure n'akazogera. Reka duhurire mu bindi biganiro bigiye bitandukanye. Ciao ciao, ndabakunda cyane.